hano irubavu habere igikorwa cya Talent Zone season ya gatatu ni igikorwa gitegurwa na Loyal FM cyakimo nabandi baterankunga beshi bajye batandukanye muri aka kanya turi kumwe na Emarito akaba ariwe uhagara kino gikorwa Emarito irubavu murabona byagenze bite Irubavu ni uburyohe irubavu ni byishimo irubavu ni umunezero irubavu ni tarazigendera ahubwo ikintu kimbabaza ni kimwe nuko nuda nuko ariko akuno gushaka abantu bangahe niba ari batatu wavuze ariko tugize amahirwe na wa wundi wa kane watse nubwo abacyo gihe tubara ko yatsinzwe kwera ko ndashaka batatu ariko nakubeshye hano hantu byari competition ikaze cyane byari competition ikaze bitewe naho mwagiye munyura ya ikayonza imusanze noneho nubuhe mwirwa hariko wabonye hano rubavu Irubavu ikintu cy'ambere nashimye nuko bafite ikintu bazi mu kintu kijyanye no gutegura irushanwa. Gutegura irushanwa mvuga n'ukuhe nuko umva amabwiriza agenga irushanwa ukavuga utereka none ntegure ngitonde. Nago arugiza nk'urugero group imaze kuba iyambere Vision Stars. Ndavuze nti sinzi bantu ntago ne expectingaga kuko urubavu wundi mbere twatuzi group bita Hope nayo yabaye ya kabiri. Ariko sinzi naba barabonye bari abana bavuga ati aba nabana n'iki. Ariko iwateguye ikintu ukagira gaciro ukareba amabwiriza kigenga ukagikora neza urango gatsinda kabisa rubavu rero navuga yuko ifite ikintu cy'umwihariko cyo kuvuga ngo iki kintu ngigiyemo ndi serious ndashaka kugira ngo ndebe umusaruro nshaka irubavu rero murahavuye mugiye kwerekeza hehe ese ubundi bwo nubuhe butumwa mwahereza by'umwihariko abanyemana bajye batandukanye baba banyuze muri rushanwa haba naho muzanyura ese noneho ni nubuhe butumwa mwahereza bw'umwihariko abaterankunga kuko ibikorwa nk'ibi ngibi bikeneye abantu bagomba kubisupportinga nubuhe butumwa mwamwe noneho mwahereza abo bantu mu ngere zitandukanye urakoze cyane ni ikibazo nibaza kenshi wenda reka mpere kucyo warumbajije aho tugiye gukurikiza ni ukuvuga ngo ubu ngubu tuvuye Rubavu ku itariki 10 nibwo Talent Zone yatangiye zo kwezi kwa munani twari turi Kayonza ku itariki 17 twari Musanze ku itariki 18 uyu munsi twari turi Rubavu ku itariki 24 turahita tukurikiza Huye ubwo niturangiza intara zose turazirangije hanyuma tugane mu mujyi wa Kigali ku kintu kijyanye n'ubutumwa natanga cyane cyane reka mbutange ku rubyiruko no ku bandi miyumva mu impano ubu ngubu urebye umubare ku isi w'abantu professionalism ni nziza ariko iyo wayisigasiye hari igihe twiga ni byiza tukabona ama degree tukabona masters tukabona ama phd ni byiza ntago mbihakanye ariko urebye nanone umuntu uhembwa amafaranga menshi ku isi atumva ngo ni company it's about talent nuko n'abanyempano bivuze iki rero ushobora kwinvestinga mu mpano yawe ukayibyaza umusaruro ni ukuvuga rero ngo umwana uri hariya hanze wumva yuko afite impano wumva yuko afite ubushobozi runaka bwo kuba hari ikintu yakora amaso y'abantu akakururwa n'icyo kintu ntabwo ugomba kujenjeka ku cyo warumbajije cya gatatu ibi bintu ntago nabikora nka Emarito cyangwa ngo RFM yonyine ibikore cyangwa se umuterankunga runaka wenyine nuvuga ngo iyo abantu bafatanye cyane cyane iyo urebye ikintu gifite impact kuko n'umuterankunga aza mu kintu ibi bintu birabanza kuvuga ndabanza kugana ku ruhande rw'abategura tegura ikintu cya attracting umuterankunga umuterankunga yumva yuko nashyira amafaranga ye ari bubone inyungu nawe noneho umuterankunga banzure buvuga uti ariko se bano bantu koko nta mpamvu ituma ntashura amafaranga twe gutinya you give out money ariko ubona ni impamvu uyatanga nuyibona wijenjeka urebe noneho icyo gihe nusanga igikorwa nk'iki ngiki cyitwa batera nkunga batatu bane batanu batandatu umunani uzabona yuko iki kintu gishoboka so numvaga yuko abatera nkunga bitekerezaho nabumve yuko izi impano z'abanyarwanda niba tuvuga ngo turimo tugubaka igihugu turubaka u Rwanda rw'ejo bituruka ahangaha Emarito turabashimiye kandi tubifuriza urugendo rwiza muri kino gikorwa ivuga ngingo tubabwira ngo mwarakoze kandi mukomeze mukataza mu gufasha imana z'urubyiruko murakoze cyane kandi namwe ndabashimiye itangazamakuru si muhema kuzamura itara nk'uko tuba dufatanya gutya nimwe baterankunga ba mbere kuko nimwebwe mutuma abanyarwanda bamenya ibingi bitatu turimo gukora murakoze cyane